kwicuranya tukumva n'ibisanzwe, kwirindira tukumva n'ibisanzwe. Ariko iyo umaze kumera wowe mu mama ukuntu akubwiye ngo umwana wanjye mbonye ntabwo byagenda, nabonye Imana, uhita wumva ko Imana ishoboye byose. Ntabwo uzabaho mu bugera mu buzima butagira ikigeragezo, ntabwo bishoboka. Ntabwo tutazagaragazwa ni mu ijuru, nta kigeragezo kizabaho. Ariko mu isi tukiri mu isi turacyafite igihe kirekire mu ntambara, ariko tuneshereza ari hafi. Haleluya, ariko muri kubyumva. Haleluya, iyo wakiriye Yesu umwami n'umukiza, wakagombye kuba umufana wa mwenyewe wa Yesu. Abantu bakureba batakureba ukavuga ati Yesu ndamufana, ukaba umufana mwiza. Tukabimenya byari rero, tukabimenya mu bikorwa. Haleluya, turikugendana. Haleluya, tubimenya mu bikorwa. Ntabwo kuba umukristo ari gusimbuka cyane, ntabwo kuba umukristo ari kubwiriza cyane, uvuga cyane nka Etienne, oya. Ntabwo kuba umukristo ari gutera haribuye nyinshi, oya. Ntabwo kuba umukristo ari gutanga ibifaranga byinshi mu ikanisa, oya. Umukristo ni ubuzima, tugendana no mu rupfu ukabugendana, ukazabona ugejeje mu ijuru. Amen. Ababyumvise muvuge ngo amen. Wagenda kwa muganga bakaguhereza ibyo kukuvanamo imyuka mibi.